mama. Uri igiti, uri inyamaswa. Uri iki? Baba ari mu Claude ndiri bofisa anga icyo tubereho no gushakira abanyarwanda ubutabera tunashaka nibimenyetso bishinja cyangwa bishinjura wowe witwa nde Njye nitwa Makero Pio ufite imyaka ingahe Ufite imyaka 23 nako ufite imyaka 43 urakekwaho gusambanya umwana w'umukobwa witwa Kanyana Vivian Jira bivuga wiki? Rwose bwana nako ntabwo rwose ntagari byo uriya mwana angana abana banje. Oya. Igisubizo ni yego cyangwa ni oya. Nini nje nakubwiraga uriya mwana angana abana banje. Ndetse na papa we se mwaka ni inshuti yanjye n'umunywanyi pe. Ntabwo nakwihekura ntabwo yamarurirwa nayakora. Ntabwo nayasamba n'umwana wanjye cyazira. None si byo wamwakirije hari hari imiki. Nyine urumva Nani yongeye akayuga mu rugo ku rwagwa rurimo ubuki umuhama umwana we yaraza ndamuzimanira nta kindi kintu nigeze muha ku izina ry'Imana nta kintu nigeze muha kandi si uko kubeshya pe ikintu kiriho rero njye kukujyana kwa muganga apime arebe koko nimba utarabikoze kubera ko hari cases tujya duhura nazo hano umuntu akaza abeshyera undi kandi koko atarabikoze nabagize imana pe wenda wabona ngiye kurenganurwa ubona ntubona ubutabera rero muraza tukajya kwa muganga nawe akagira ibyo dushakira abanyarwanda kuri no butabera rero narimbazaniye uyu mugabo witwa Makiriro arakekwaho kuba yasamaje umwana w'umukobwa witwa Kanyana ariko nawe arabihakana ubwo rero ntabwo twamushinja kandi tutarabona ibimenyetso rero nahanyu nk'umuganga kugira ngo mugaragaze ukuri Rwema Morini nkaba ndi umunyamategeko nkaba nkorana na Isange One Stop Center dosiye yawe nayakiriye ndizera bagusobanurira ukuntu Isange One Stop Center dukora yego babimbwiye umukozi wese wa Isange One Stop Center agomba gufasha uwahohotewe kandi nanjye ngomba kugukurikirana mu bijyanye n'amategeko Makiriro ihotera gukora ry'usambanyi akarihanirwa cyane ko ntagaruye gusa yarikoreye ategarugore muri rusange papa we se nzamukizwa n'iki humura tubereye ko bashakiye ubutabera Makiriro agomba kuryozwa ibyo yakoze kandi papa wawe nawe aba yatekereza nkabo yabihanirwa Makiriro agomba guhanishwa igifungo icyaha kiramutse kimuhamye igifungo kitari munsi y'imyaka 25 kandi akongeraho n'indishyi y'akababaro cyo kuguhohotera
Kubera rero nukomeza guhangayika kuba twaje hakiri kare nta kintu kibaye. Sibyo? Shabyo nta n'icyo nyibaye kuko banyitayeho rwose mu buryo buhagije. Sekanya wari uzi ko Makiriro yanyuze hano? Gahibazi ni ukuri nyumvira. Ubu sindi wamurangiye ahantu turi. Ndamukizwa n'iki we? Ako nawe uransetsa noneho. Urasura n'umuntu ukiguteye ubwoba. Ubu tuvugana mu maboko ya Ribu. Bamunyujije hano kugira ngo bamupime atazihakana ibyaha yakukuriye. Cyane ko nawe hari indwara waba urwaye ukaba wamwanduje. Ni urwego bamuha nawe baje kumupima kugira ngo bamuhe imiti. Ibi byose bakubikora kugira ngo ubone ubutabera ukwiriye. Ese mwanduza izihe ndwanjye? Nta ndwara mfite ariko ndi muzima. Humura hari gahari ukuntu umuntu arwara indwara akaba atarigeze aza kwa muganga nawe ntabimenye. Nk'ubu bwego rero nawe Makiriro yageze hano. Cyane ko muzongera no guhurira imbere y'ubutabera. Uzaba ufite umunyamategeko kuburanira. Ariko ushaka cyane ikimufata. Azaba abaye intangarugero pe mu mudugudu w'iwacu. Nta mwana uzongera guhohoterwa nkatwe. Ntangira ugiye kukwereka cya cyumba. Iki cya cyumba rero nababwiraga tugiye ku buri. Hari dushe, hari tuwarete, icyo ukenera cyose wambwira nkakikuzanira. Umuntu ushobora koga, ushobora kwisukura, akureka njye kukuzanira isabune n'amavuta n'isuku. Namubujije koga utaramukurikirana nanjye ntabimenye. Nibyo wakoze. Ni ukuvuga ngo iyo aza koga mbere yari gusobanura ibimenyetso, ariko ubu yakoga nta kibazo, ibizamini byose byamukorewe. Reka nkuzanire ibikoresho. Agenda aba yahiririkanya na papa bazamugeraho, cyane ko bazamugeraho bakamubuza kukubabatira, kukubwira amagambo akubabaza, kukubwira amagambo agukomeretsa, akubuza kwitekereza no kwiteza imbere. Cyane ko nakomeza kubikora azabimuhanira nawe. Shani, nibyo birakwiye. Gusa tese ndagushimira cyane cyane. Ni ukuri ndagushimira bimvuye ku mutima. Ibi bintu ntabwo nari kubivamo pe, ntabwo ubeshye. Inshuti nicyo zibera. Oya, umunsi umwe n'ubu wanyeretse kuri inshuti nkeneye mu buzima. Ubwo se ushobora umwana wa mizi gute? Bebe se, mwiyaho rero ari kumwe na mama. Sosi ko nari narasubiye ku ishuri, mama we wamwitagaho. Rero, mbeba mfite nk'aho ndi mukuru, nta kibazo. Ahubwo tugende ndamwereka dushe, antemerane asange wicumba amaze. Nuni nanjye niyo nanjye kuza kureba kugira ngo nuze dosiye hakiri kare, asigaye nyishyikirize ubushinjacyaha. Murakoze. Utangonga aha mukobwa, urabona umuvuduko ufite umeze nk'uw'ikamyo igeze ahatambika. Esera niko so noneho ubu yewe amanye uko adederara umva anjye shanza kubahosha. Ni amahoro masa umva, ni amahoro masa. Ahubwo ugenda unzanira agacupa n'inywere sha, kandi uhamagare na munywanyi wanjye aze dusangire sha. Buriya ntikamanuka ntagasomye sha, tutari kumwe. Nyaruka. Ha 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 ha
abagabo bazajya bavuga ubu bwa nabwo bubwanuke buvuze bu nkugura seka iki he akuza n'ubugabwa n'ubu ko rigi gusukaza useka mu bantu nawe se umugabo ntugaseka abagabo kuranyumvira akakantura uranyumvira akakantu ubugambo bwako karaturamye kameze nk'umubyindo w'umukene sike ubu nibavuga nako kazajya kajya mu bantu kavuga nk'ubu karashinyika rwose urashinyika iki umva rero nkubwire ujya ukina n'abo mureshya ubu nakuba utaguriye inkono ukagira ngo ni benshi Ah, nkubita banze ukubite mu mwanya wawe nutamukubita ni hahandi polisi nayo zamwihane polisi se ikubita inzira karenga urabona ari umugabo wo gukubitwa na polisi sha aho yakubise kawe katafite ishingiro nyamara nawe uramusanga byagwe ngo niwe Kandi cyo niko niwe wamimufashije cyo akagabo kandi akagabo ndagakubita ibeshye urumva ibeshye ibeshye urabona ukuntu gakomeza kuko umva nkubwire ibeshye ugabanye ubugambo ibeshye abanye ubugambo je ibeshye umva nge se mwaga ntago nkina n'ubugabo bumeze nkako ibeshye ese wundi karetse kuvugira mu matamatama kakahombora kakavuga kanse ni kavuga mbasemwa uvuga ko nyirurugo yapfuye ntago ari ubumwisho abantu twese twakugaye imodoka ya polisi yanyuza imutwaye yambaye amapingu kandi biravugwa ko ari wowe umugejejemo bwiza ukuri nawe utaramenya yuko muri aka gace makiro bamutambika ubwo se waruri kandi biravugwa yuko imodoka yamutambikanye yari ihagaze iwawe ubwo se wari uri ahubwo nimwe mwamugambaniye agiye kuntera kubera ngo polisi polisi yari ihagaze iwawe ku muharuro yewe gatsi tizi nywera yanjye ntabwo niba sinduga sinjye sinanasambana haba abakecuru haba abana sinanasambana hagire uza kumpamagara ngo nange ubuhamya kuko amusambanye na sinari imari ntabwo kananeza